ubundi kwakira iby'urupfu rwa Professor Kigabo Thomas ntabwo byoroshye kubera agaciro yari afite mu muryango ndetse no mu gihugu ariko kubera ko urupfu nawe uruhagarika kandi n'Imana twe twemera Imana iby'Imana ishatse turabyemera twarwakiriye nta kundi barimo twitegura kugira ngo tuje gushingura Professor Kigabo Thomas inkuru mbindi ihita izitubwira ko ndi murumuna wacu yitabye Imana ku mubabaro n'agahinda twari dufite byarushijeho kudukomerera cyane kugira ngo tubyakire twibaza tutese kubera iki bihuriranye byombi ariko ikintu cyose y'abantu kibagezeho baracyakira twacyakiriye kuvuga Kigabo mu mwanya mutoya ntabwo bizashoboka kubera ko Kigabo yari mugari mu muryango Kigabo yari inkingi y'umuryango yari inkingi y'umuryango ni ukuvuga ko ibibazo byose twahuraga nabyo ari bitureba ndetse n'ibireba n'abandi ni ukuri yadufashaga kubikemura kubera iyo mpamvu rero urupfu rwiwe rwatubabaje ariko nanone Kigabo usibye kuba inkingi y'umuryango Kigabo yari umukristo Kigabo yari umukristo ukunda Imana kandi wakoreye Imana kuva kera kugeza na n'ubu icyo kintu nicyo cyadukomeje bituma twihanganira kwakira urupfu rwiwe Kigabo rero yari umuntu ufite akamaro atari mu muryango wacu twenyine ariko no mu gihugu cyose ndetse no mu itorero rya Pentecote mu Rwanda aho yakoreraga yari umuntu w'agaciro gakomeye mu mpano Kigabo yagiraga harimo n'impano yo gufasha abantu batishoboye barimo imfubyi abapfakazi ndetse n'abandi bantu bari mu bibazo ku buryo bw'umwihariko kubirebana n'imfubyi yafashije imfubyi nyinshi cyane twebwe nk'umuryango dusigaye ntabwo icyo kivi tuzakireka tuzakomeza tugikore kuko n'ubundi umutima w'urukundo watumaga bikora n'umutima ukomoka mu muryango wacu kugira ngo mvuge amateka ya Kigabo ngene yakuze ndamuzi cyane Kigabo yari murumuna wanjye namureze akiri umwana nafatikanije na papa handibuka ko igihe yari muri ekore primaire ni njye wagendaga mushoreye nkamuherekeza nkamutahana hari akantu kamwe ntaza nibagirwa hari umunsi twavuye kwiga twigiraga muri Congo ahantu hitwa mu Binembo dutashe nimugoroba tuvuye ku ishuri haza imodoka ya gisirikari idusanga mu muhanda idusanze mu muhanda kubera ko yari umwana wo kubaganaga ahita aje kwirukanka arora mu muhanda nanje ndirukanka ndamukurikira ndamufata abasirikari barahagarara bavuga ati se wewe ntabwe ngugira niba yari yirukanse yagize akisida kutareka ngo ayigire wenyine kuko iwumvaga ko mwayigiraga mwembi ni ukuvuga ngo n'umwana nakundaga n'umwana nakujije primaire arayirangiza amaze kurangiza primaire aje kwiga secondaire icyo tumushimaho n'umwana utaragoye umuryango yari umuhanga yari umunyabwenge cyane ku buryo buri mwaka wose yarasindaga kandi agatsinda neza byatumye rero natwe bidutera kuraje yo kumushigikira hanyuma arigarangiza secondaire aje muri kaminuza ararangiza arakomeza amaze kurangiza amashuri yiwe nibwo yatangiye ubuzima bundi ni ubuzima bwo gukora yakoze ahantu henshi agitangira gukora akazi yatangiriye hano mu Rwanda hari Butare yigishaga igihe yigishaga yafashije n'abandi bana bari umuna biwe yahise abafata asharje nabo bariga hanyuma noneho aza gukomeza tukiri hanze yakoze ni Burundi ariko nyuma tumaze gutaha nanone nibwo yakoze imirimo myinshi inyuranye hano mu Rwanda harimo ku muyobozi wa kaminuza muri Yerka kwigisha muri Yerka kwigisha muri Université y'u Rwanda gukora muri Bener
nukuvuga ko yakoze imirimo myinshi cyane ntabwo twayivuga ngo tuyirangize ariko bituma tutazibagirwa ubutwari bwe indangagaciro twari tuzi kuri Kigabo nk'umukristo yarangwaga n'urukundo urukundo agakunda abantu atavangura umuntu wese Kigabo yaramukundaga ikindi yarangwaga n'umutima wo gufasha niko twavuze no kuvuga ko urukundo rwatumaga agira impuhwe yo gufasha abatishoboye yarangwaga no kugwa neza yarangwaga n'ibyishimo Kigabo zari bigoye kugira ngo uzamubone yarakaye yahoraga seka buri gihe cyose akarangwa n'ibyishimo ariko nanone akarangwa nivuga butumwa yabwirizaga abantu ko bagomba gukiranuka bakaba abanyakuri kugira ngo bazajye mu ijuru ubutumwa rusange dushobora gutanga kuri uyu munsi kubera ko Kigabo atari umuntu w'umuryango wacu twenyine icya mbere turahumuriza umuryango wacu duhumuriza madame wiwe duhumuriza abana duhumuriza abandi bose tuvukana ariko nanone tunahumuriza n'igihugu cyose kuko Kigabo ntabwo yari umugabo wo muri famiye gusa ariko yari n'umugabo w'igihugu bityo rero turahumuriza n'igihugu kuba twabuze intwari imeze kuriya nasaba abantu bose ko bakwihangana ariko ndabihanganisha mbabwira ko tidufite ubwoba kubera ko Kigabo yagiye mu ijuru Kigabo kumuvuga biragoye ngira ngo mwagiye mukurikira ubuhamya bwinshi icya mbere reka mvuge nko mu rwego rwo mu muryango Kigabo yari inkingi ikomeye yari umugabo koko ugaragaza uko yanitwaga yitwaga Kigabo yakoze ibintu by'ubutwari by'umugabo wese umuntu yakwifuza ko yakora ariko arenzaho agaragaza ubundi butwari umuntu hari igihe wicara ukareba ibintu yagiye akora step yakoze z'ubuzima ukibaza ngo imbaraga yazikuraga he byagendaga bite cyane cyane iyo usubije n'amaso inyuma ukareba background y'aho abantu bagiye bakurira wibaza ukuntu yagize vizio ndende cyane kugeza aho yiga amashuri kugeza kuri ruriya rwego kandi ntiyaba umuntu w'igihugu kimwe gusa ntiyaba umuntu wa famiye gusa aba umugabo wagiye akamira abantu benshi haba ku rwego rw'imiryango haba ku rwego rw'ibihugu haba ku rwego rwo gutanga inkunga y'ubwenge yakoze ibintu umuntu iyo abisubiyemo uravuga utari ko buriya njye limite bigenda bite ko tugerageza bikatunanira kandi wabonaga bikora byoroshye nta mbaraga ashyiramo nta kintu kigaragaza ko yagize nta stress yagiraga wabonaga ari umugabo ukora ibintu byose mu gihe cyose atuje yishimye nta kintu ubona cyamuhungabanya so kumwibuka njyewe rero mwibuka mu bice bitatu igice cya mbere ntangira akazi muri za 1992 narivuye muri kaminuza icyo gihe kaminuza ya Irumbashi muri Congo ndaza ngeze mu Burundi ndamusanga aho yakoreraga arambwira ati cara hano ukorera aha nsaba n'akazi abimfashamo mbona akazi mu Burundi nkora igihe gito cyari igihe nyine hari muvuma y'abantu bashakaga no gutaha icyo gihe abantu barimo bataha hafi bajya bataha mu Rwanda tubana muri icyo gihe arandira nk'umwana we ampa ibyo nari nkeneye angira inama nyuma tuza kuhava arambwira ngo we ntabwo agiye kuko yari afite gahunda yo gukomeza kwiga nibwo yajyaga muri Bene twe nyuma tuza gutaha tuza mu Rwanda wakomereza muri Bene avuye yaragaruka aradusanga so icyo ni igice kimwe cya mbere namubonyemo ubumuntu bukomeye nk'umubyeyi igice cya kabiri amaze kugera ino yabaye mudo wacu nta muntu wese muri famiye wagerageje kugira icyo yakoraga atamureberaho
yari umubyeyi yari umuntu ureba ukavuga ngo ngomba kugira emiratio twahura kana tubwira ngo ariko ujya wicara se buriya hari igihe ni uko umunsi umwe twicaye ahantu hano kwa randa arambwira ngo ariko ngo buri buzi kutariga ati rwose ntabwo uriga nta mashuri ufite ugomba kwiga. So ndatekereza ko ari nawo munsi natangiye gushaka inscription yo gukora masters yanjye ya mbere ariko kumva wa mutima wo gushaka ko buri muntu wese atera imbere kandi ntabwo byari ibintu bya famiye gusa niko yarate umuntu wese yabagazi nuko yamugenzaga nuko yamubwiraga nuko yaganiraga nawe kandi ikintu famiye yo ku buryo bw'umwihariko ifite ki tutazi uko wenda kiza icyo cyuho kizasibwa ntabwo kigabo ku kibazo cya famiye yigeze abaza ngo se ibyo muri mu murakora ibi bikenewe n'ukubera iki ikintu cyose cyakenerwaga mu muryango mwaramubwiraga muti umuryango ukeneye ibi turashaka gukora ibi akabaza ngo se birasaba iki mbafa ntangi iki nkora iki kugira ngo ibyo bintu bikore nuko nicyo gisubizo yagiraga kandi mu byukuri hari igihe abantu bakunda kuvuga bakavuga ngo iyo umuntu amaze kugenda hari ukuntu bamuvuga ku muntu wese ufite aho ahuriye na kigabo mu rwego rwa famiye nuko byari bizwi ntiyagiraga nkunzi ntiyatoranyaga abantu bose yabafataga kimwe cya gatatu buriya navuze ibintu bitatu buriya kigabo yaduhuje n'imiryango yose yaduhuje n'imiryango haba imiryango yacu mu muryango wacu mugari tuvukamo haba imiryango yaho yagiye atura haba mu Burundi haba mu Rwanda haba muri Congo haba no hanze ya Afrika no muri Afrika ahantu hose wageraga ukivuga ko ufite aho ufite isano na kigabo wumvaga wisanga ni ukuvuga ngo yubatse network y'umubano ukomeye tutazi uko yabikoraga kandi ukabona ni umuntu nk'abandi ariko aho uciye hose wumva amakuru ye ukumva wishimiye kuba wakwivuga ukavuga ko ufitanye isano na kigabo. So ibyo bintu bitatu ni ibintu bikomeye tutazigera twibagirwa noneho bikageraho abantu bamuvuga mu rwego rw'ubuhanga ubuhanga bwe bwagaragazaga urundi rwego umuntu wese uhura nawe akakubwira ngo uriya mugabo ni umuhanga. So iyo wumva umuntu wawe bamuvuga ko ari umuhanga wumva wishimye wumva biguteye ishema wumva wifuza kuvuga ngo unabwira abantu ko ari icyo mupfana aho mufite n'isano ukumva rwose ni ishema rikomeye. Ibyo ni ibintu tutazibagirwa tuzahora tuzirikana kandi turifuza ko nk'abantu bo mu muryango cya mbere ko umuryango we Imana yo mu ijuru yakoreye turabizi neza tudashidikanya ko abana be bazagera kure aho yifuzaga ko bazagera hose cya kabiri nuko bazabaho neza yabayeho neza yabanye neza n'abana bazabaho neza cya gatatu nubwo tubivuga ko umuryango wabuze inkingi ikomeye aho tware dushingiye turabizi neza ko Imana itibesha Imana ikikoze itanga n'igisubizo cyacu tuzasenya Imana kandi Imana izasubizaho yavuye idufashe kubaka tujye imbere. Ndumva gutanga imihigo ubu atari ikibazo cyoroshye kuvuga kuko ibyo kigabo yakoraga ntitwavuga ko tuzabikora ngo tubishobore ariko tuzakora icyo dushoboye cyose gisabwa kugira ngo ibyo yashakaga kugeraho dushoboye byose tuzabikora tubisoze. Cya kabiri ni uko umuryango we ni uwacu ni amaraso yacu tuzabana nawo muri byose ikindi ni uko tuzaharanira kugira ngo izina rye yasize yubatse uburyo yabanye n'abantu ibyo yakoze tubisigasiraho bishoboka byose kugira ngo n'umunsi hatazagira uvuga ngo ariko bariya abantu yasize byagenze bite. So icyo rwose buri muntu wese agifite ku mutima nubwo nta nama twagiye mbivuga nkanjye ku giti cyanjye ndabizi ko buri wese ari uko atekereza kandi mu by'ukuri tuzabigeraho. Profesori Kigabo yari umukristo wa paruwasi yacu ya Nyarugenge amaze igihe kuko nanjye nje Nyarugenge narahamusanze ubundi akaba yari umwe mu bayobozi
mwivuga butumwa muri chapelle ya internationale akaba yari umukristo mwiza witanga uvuga butumwa kuko twanamutumiraga no muri service y'ikinyarwanda hari igihe ashoboraga gufata icyumweru cyose yari umukristo mwiza nubwo yari afite izindi nshingano zo kuba akorera leta y'u Rwanda ariko ntibyamubuzaga gukora n'imirimo y'ivugabutumwa kandi ibyo ntabwo ari ibintu akoze vuba yabitangiye akiri umunyeshuri yiga muri za universite zitandukanye aho yize yakunze Imana kuva akiri mutoya kandi agiye arikunda Imana kandi ubona afite n'umwete wo kuyikorera icyo nabwira abakristo bacu bamuzi n'abandi babanye nawe no kwihangana urupfu rwe rwaradutunguye mu by'ukuri Kigabo yari umuntu ubona ufite amagara mazima ntabwo yakundaga kurwara twari tuzi yuko tukiri kumwe nawe ndetse n'urupfu rwe rwaradutunguye cyane kubera yuko hari benshi batanamenye yuko yanarwaye natwe kandi twabimenye ku munota wa nyuma ko yarwaye twumvaga ari ibisanzwe kuba rero yadusize uyu munsi tutakimufite Imana yakoze ibyayo isigaye rero no kwihangana natwe tugakomeza tugasenga Imana kandi tukitegura kuko twese turi mu mwenda w'urupfu tuzamusanga abakristo bakomeze bihangane turimo turamuherekeza ubundi mutumwa natanga nuko nyine bitewe n'igihe turimo cya COVID-19 ntabwo twabonye uburyo bwo kumuherekeza twese ariko turabahagarariye turi abantu bakeya ibyo babishoboye nyine baradukurikirana mu buryo bw'ikoranabuhanga bakomeze bihangana kandi badusengera mu by'ukuri mu muryango tumuzi nk'umugabo w'umunyamahoro umugabo uca bugufi umugabo witanga kuri buri kibazo cyose cyumwe mu bagize tukanamenya Kigabo nk'umugabo uhuza umuryango n'indi miryango Kigabo nk'umuhanga utuvugiraho tutari Kigabo nk'umuntu twisanga ku bantu bose yagiranye isano cyangwa yagize abahurira nabo nka Kigabo nk'umuntu nabyita ko ari passport ni password so kuba ukomoka kuri Kigabo cyangwa ufitanye isano na Kigabo yari password kuba yakwinjiza ahantu henshi wifuza kugera so uwo niwe muntu tubuze ntabwo byoroshye ariko nuko niko tumuze